Uyu munsi nifuje ko tuvuga ku ndwara y'igifu. Indwara y'igifu nayo ni imwe mu akenshi dukunda kureba ibibazo bimwe na bimwe ariko biba biri rusange ku bantu benshi. Igifu nacyo kiri mu ndwara nanone zikunda kwibasira abantu ariko ntibamenye ibyo ari byo. Ugasanga rimwe na rimwe hari igihe hari amakosa baba bakora batabizi. Noneho ku buryo baramutse basobanukiwe bashobora kuyareka cyangwa se bakayagabanya cyangwa se bakayahunga hanyuma bagakira. Igifu iyo kirya umuntu yari kuribwa n'igifu ashobora kubitandukaniriza he no kuribwa amara no kuribwa ibihaha no kuribwa izindi nyama zo mu nda. Igifu iyo umuntu ari kukiribwa ababara hehe? Kuko hari umuntu ushobora kuba dukurikiye ababara aho hantu ariko atazi ko ari igifu. Yego. Ubundi igifu kiba munsi hagati yaya y'izi ntuze ebyiri imbavu ziriya mbavu mu gutya hagati munsi sinzi ukuntu twabivuga ariko ni mo hagati gutya hagati nk'ibihaha aho ngaho. Akenshi abantu barwara igifu rero hari ibimenyetso bashobora kugira, bashobora kumva bababara nyine ukumva urababara aho hantu. Hari abo bigendana no kubabara mu mugongo. Ushobora kurwara igifu ukababara mu mugongo, ukababara imbere, ukababara ariko no mu mugongo nawe ukumva urababara. Hari abumva ibintu bizamuka nk'ibirungurira, ndetse hari n'abagira isesemi, yego, hari n'abaruka. Hari ibyo ni bimwe mu bimenyetso bishobora kwerekana yuko umuntu arwaye igifu, ariko cyane cyane bigendana no kubabara muri iyo parti. Hari n'abantu bababara mu mihogo ntamenye ko biva wenda kuri aside nyinshi yo mu gifu, akagenda agiye kwivuza mu mihogo bakamubwira ati burya ahubwo ni aside nyinshi zo mu gifu ziba zatwitse imparti zo mu muhogo. Donc aside yo mu gifu ikazamuka ikaba yatwika mu mihogo, kugira ngo henige izamuke ikaba yatwika no mu kanwa yahageze cyangwa igarukira mu muhogo. Akenshi ikunda kugarukira mu mihogo, umuntu akaba yakorora cyane nijoro aryamye. Gusabaho uburwayi bwinshi bw'igifu butandukanye. Yes, nibyo naringiye kugira mbere yuko twinjira mu kiganiro neza, nifuza kudusobanurira igifu impamvu zitandukanye zishobora gutera igifu ku muntu utari ukirwaye akakirwara. Nk'impamvu ubu ngubu iri ikunze kubaho cyane ni impamvu hari bakteri. Hari bakteri bita H. pylori, Helicobacter pylori. Ni bakteri ishobora kuva ku mwanda. Akenshi iva ku bintu bidafite isuku ihagije, cyane nk'abantu barira mu maresitora adafite isuku ihagije, yego, cyangwa banywa amazi atameze neza, amasalade atateguwe neza, ugasanga bafite iyo bakteri. Iyo bakteri umuntu ashobora kuyigira igihe kirekire ntamenye yuko afite igifu, ariko uko ikura ikagenda itera ibibazo by'igifu. Iyo ni imwe mu bishobora gutera igifu. Tukiri kuri iyo mpamvu ni ukuvuga ngo hari abantu bumvaga ko nko kurya ibiryo bidafite isuku cyangwa izo resitora zidafite isuku ihagije bitera tifoyide gusa, indwara yitwa tifoyide gusa, ngira ngo ntabwo bari bazi ko n'igifu ushobora kukiharwarira hari cyane. Ahubwo ibifu byinshi ubungubu iyo utipimishije iyo bakteri umenye ko uyifite, biragoye ko igifu cyawe bakivura kigakira, kuko ushobora gufata twa duti abantu bivuza mu buryo kuri farumasi, ariko iyo ufite iyo bakteri ntunywe antibiyotike kandi ngo uzubahirize neza ya bakteri, uvura wenda nk'ikirungurira kigabaye gituje, ariko kozi yayo umuzi ubitera nta kintu wawukozeho, bityo rero uzahorana igifu. Rero umwanda ni kimwe mu bishobora gutera igifu. Iyo ni impamvu imwe. Ikindi hari n'ibifu bishobora kwizana gutyo nyine umuntu akaba afite aside nyinshi yo mu gifu. Yavuye he? Ukwako n'umubiri nyine ushobora kwidura uvanga ukagira ibintu bitari ku murongo. Nk'uko umuntu ashobora kurwara amaso bidafite from nowhere. Hari abahita basenga bati ni abazimu na abadayimoni bakajya. Oya, nibaza ko hari indwara zishobora kuza nyine kuko turi mu isi. Turi mu isi ifite ibintu byinshi bishobora gutuma turwara. N'ikirere duhoramo nacyo ubwacyo. Hari n'abandi bashobora kurwara igifu gitewe na stress.
bitewe kuba nyine ahangayitse aho rahangayitse imisemburo ituma umuntu aho rahangayitse bikaba byagira na effet ku gifu. Hari ni rero nibindi byinshi noneho igifu cyarwaye kibamo nabwo ubwoko butandukanye. Hari abagira izo acide nyinshi zo mu gifu. Hari bikaba bishobora kugendana n'ibirungurira. Hari abagiramo ibyo bagira indigestion kutagogora igogora ritagenda neza akarya ibiryo kumva ntibivamo. Hari abagira ibyo twita gastritis igifu m'imbere kikabyimba nabyo birababaza. Hari n'abagira na kanseri z'ibifu. Hari n'abagira ibisebe byo mu gifu inyuma cyangwa m'imbere ibisebe by'imbere mu gifu. Hari abagira igifu kitifunga aho igifu gifungira. Hakaba hadafunga neza. Hakaba hashobora kuba harangaye buri gihe. Hakaba hafunguka byoroshye. Nyine habaho uburwayi ubwo ni bumwe wenda mu buri common. Hari n'abagira acide nkeya mu gifu itageze ku rugero rw'ikenewe. Hakaba abagira nyinshi cyane. Hariho uburwayi bw'igifu ni bwinshi. Muganga atagusuzumye biragoye kuhita uvuga ngo njye mfite iki ngiki. Muri ubu burwayi rero mbere uko tubwinjiramo, igifu gishobora kuba karande. Nk'uko indwara zose zishobora kuba karande, niko n'igifu birashoboka nubwo probability atari nini cyane. Ugasanga wenda abantu bakunda kugira acide nyinshi mu gifu. Birashoboka. Abiwabo bose cyane ababyeyi bakunda kurwara ibifu ugasanga ni indwara y'uruhererekane gusa si cyane ubanza. Duhere rero kuri cya gifu giterwa n'isuku nkeya. Biba byagenze bite? Ni icyaba yariye kigera mu gifu kigatera icyo gifu. Ese yariye ibiryo byiza noneho ho arakira? Ku giterwa rero na ya bakteri. Ya bakteri iyo irimo ishobora gutera ibyo byose twavuze. Ishobora gutera amaside menshi, ishobora gutera kubyimbirwa kw'igifu mo imbere, ishobora guprovoka kugira bya bisebe by'igifu, ishobora gutuma ugira ibirungurira, ishobora ndetse no gutera kanseri y'igifu. Iyo acide nyine? Iyo bakteri. Iyo bakteri. Uko itavurwa ikamara igihe, uburwayi bw'igifu buri akenshi buraherekanya. Ushobora gutangira ufite igifu kirimo endre cyoroshye. Ariko uko utakivuza, uko utabikurikirana, uko utita ku mirire yawe, bikagenda bifata urundi rwego. Abantu barwara kanseri z'ibifu ntabwo bavuka ngo kanseri ihitiza ako kanya akenshi. Akenshi ni ibintu biba buke bukeya. Rero nk'iyo bakteri twabonye ko ishobora guterwa n'umwanda. N'ibiryo bidafite isuku akenshi n'amazi. Noneho hari abantu benshi bayibana batabizi. Ntubimenye rwose. Niyo mpamvu gukoresha check up ni byiza. Bayifata no mu maraso barayibona. Iyo tugeze kuri check up rero byo bibindi, kuko hari abantu ngira ngo ushobora kuba bazi ko check up ari iy'abakire, ari iy'abaherwe, ari iy'abantu bo mu bipangu, ari iy'abantu baraho mu buzima buraho hejuru nyine, ku buryo wa muntu uri mu buzima bworoshye avuga ati ndacekinga, si ubundi mba nariye iki n'igihe cyo gucekinga. Oya, ntabwo ari byo. Ugenda njyewe ngenda mbona cyane ko tubikwiriye cyane ahubwo kurusha uko tubitekereza. Hari indwara umenya hakiri kare, ukabimenya bikiri hasi, noneho kubikosora biroroha. Kandi kumenya nanone ko ntacyo urwaye nabyo ni byiza, bituma uguma kwitwararika. Dufate urugero, hari abantu bavuga ngo njye ndi mutoya mfite ibiro biri normali biringaniye, agahita yumva ngo nta ndwara nshobora kurwara. Oya, ntabwo ari byo. Dufashe nk'urugero iyo H. pylori ntahantu ihurira n'ibiro. Ushobora kurwara diyabete kandi ufite ibiro bikeya. Utabyibushye cyane rwose, habe na gakeya. Ushobora kugira ibinure byinshi byo mu maraso, za cholesterol bifunga imitsi utabyibushye. Ushobora kugira za pressure, umuvuduko ukabije w'amaraso. Nta hantu bihuriye
n'ibiro byawe. Kandi izo ndwara hafi ya zose ziba nizo twita silent killer. Ego, ego. Zica bucece. Ushize warazitubwiye. Niyo mpamvu ni byiza ko gukoresha check-up mu gihe si ngombwa ko ufite ibisaguka kugira ngo uyikoreshe. Ahubwo ni ibintu umuntu ashobora guplaningira bitewe wenda n'imyaka ariko ubishoboye wese wagira ubwo bushobozi hari n'ibyibanze ushobora gukoresha atari ngombwa ngo barebe ngo calcium wende nanganite mu maraso ngo ibiki ako bya bindi by'ingenzi ibinure byo mu maraso birangana bite isukari umuvuduko mbega utwo tuntu turi ntuza ukaturebera ya tubwire abantu ko icyo turi kwita check-up n'uburyo ujya kwa muganga bagapima buri kintu cyose buri ndwara yose yose ibaho niyo utazi amazina yayo bakayipima kuri wowe bakakubwira ngo umeze neza ijana ku ijana cyangwa se hari indwara ziri kugenda ziza buhoro buhoro kumira hakiri kare nicyo bita nicyo turi kwita check-up ngo turi gusobanura abantu batazi icyo ari cyo Rea indwara y'igifu hari abantu twumva bavuga ko ngo bagiye kwa muganga ubwo impa turacyari kuri cya gice cy'abantu barwara igifu kubera ya bakteri yazanywe n'isuku nkeya mu byo bariye yajya nko kwa muganga wamubaza akakubwira ati muganga yambiye ngo ubwoya bw'igifu buragenda bupfuka nyine bumaze gushiraho cyangwa se ntiburashira ariko burapfuka niyo impamvu ishobora gutuma buriya bwoya bwo mu gifu bupfuka bukavaho mu zindi ntuza twagiye tuvuga harimo ba bantu bafite acide nyinshi mu gifu ubundi acide hari niyo twita na acide yo mu gifu nyine yego ifasha mu gutuma iyo tumaze kurya ibiryo bizacagagurika noneho bikazashoborwa umubiri ukazashobora kugenda ubyinjiza yego mvuga ngo ari iyi acide ira isa ni yoroshya ku buryo gucagagurika koroha kwacu kuko ibyo twariye hakabonekamo n'amanzi imene ibiki bitandukanye bitewe n'ibyo twariye yego iri acide rero ubundi dufashe nk'ubwoko bwayo butari ubwo mu gifu tukabishyira nko ku mubiri ahantu hose yagwa hacika igisebe harashya ariko uburyo Imana yaremye igifu ni uburyo butangaje ku buryo iyo acide niyo mu gifu nyine icagagura ibiryo biri mu gifu ariko igifu nikigira icyo kiba niyo mpamvu izamuka yagera nko mu muhogo ikahatwika ugashya hashobora no kuzamo n'ibisebe yego kuko atari ho yagenewe hari uburyo igifu kiremwe nibyo kivubura bituma kirinda walls zacyo inkuta zacyo ku buryo iyo uri inyami iraseka sibyo ntago izasohoka uko yakabaye kandi igifu nacyo ni inyama ubundi bivuze ngo igifu nacyo iri acide yagakwiriye kugishwanya uriya acide wari wahita yibaza kuki iyo acide ishwanyaguza ibigezemo imbere ariko igifu bwacyo ntigitwike hari uburyo rero igifu kiremye ku buryo cyo kigira bariyeri zituma igifu ubwacyo kitagira kitangirika kidatwikwa n'iyo acide ariko uko umuntu agira imyitwarire mibi mu mirire arya nabi atarira amasaha uyu munsi yariye ejo ntiyariye umunsi ariye saa kumi ubundi cyangwa se iri wahekenya shikrete nyine ya myitwarire mibi ikagenda rimwe na rimwe ibeshya igifu ko harimo ikintu kuri iyo ngingo ahubwo rea dukomerejeho hari abantu bavuga ko kutarira igihe kutarira ku masaha nyine azwi asetinze kuri wowe bitera igifu bigitwaye iki ko ibiryo niba ubiriye nyine biba bigomba kujyamo kigakora akazi kabyo ibyo gutangira gutegeka ngo amasaha yahindutse ngo igifu urakirwaye ibyo bintu biterwa n'iki bigenda bite rero buriya nyine nibyo nari ntangiye kuvugaho amasaha turira buriya nayo ni meza kuyubahiriza aho bishoboka hari nk'abantu abaho nyine atagira igihe arira mu buzima bwe bwa buri munsi abo bantu ndabasuhuje mu gitondo akabyuka akaba aragiye igihe azumva inzara mo gakeya saa tanu akabafashe
kinabonye aho ngaho n'ijya gifata inzarita muri gukora ko hari mugenzi w'ugifasha we ati mpaho ugifashe yego akabarariye hagashira nk'andi masaha menshi igihe yazongera kubonera akanya kongera akabarariye none ejo mu gitondo akabyuka rya nyuma y'amasaha abiri akongera akabarariye ugasanga afite désordre mu mirire cya gifu cye ntagiha umwanya wo kuruhuka ntagiha umwanya wo kudigera hari amasaha ikiba cyabaye empty yakakwiriye kugira ikintu ashyiramo nta kintu yashyizemo ubundi ashyizemo ibintu byirita igifu bituma acide iza ari nyinshi yego kandi akabishyiramo wenda byonyine ugasanga nyine cya gifu kubera ukuntu wagiye ukinaniza utagiha gahunda utagiha gahunda n'igihuriri ukarya nabi ugasanga biteye ibibazo by'igifu ni wandi uzasanga igifu gitangiye kugupfuka ibyo bavuga ngo nutwoya ni ya zantuza z'imbere za bariyeri zo mu imbere zitangiye kugenda zangirika none ugasanga ni naho hatangiye kuzamo n'udusebe duto dutoya kigenda gikora none umuntu wari ufitemo agasebe kangana ngatya akaguma karya nabi yasidika gumiza muri ka gasebe iragatwikana none ikagatwika none niba ya bariyeri yavuyeho hatangiye kuzama igisebe ukwiriye kwitonda cyane kuko noneho icyatumaga kidashya cyavuyeho uko yasidi zaba en contact cyane na cya gisebe kizarushaho kugenda kiyongera kuri yaside ibamo imbere mu gifu ishobora kugitwika cyangwa se ubwo bwoya bwo mu gifu bugapfuka hari ibiryo bibaho bishobora kugira acide nyinshi ku buryo yakongerera ya yindi isanzwe mu gifu noneho gutwikwa kwa buriya bwoya kukiyongera ku buryo umuntu yabyumva akajya bigabanya ubundi nta kiryo kirusha acide ya yindi iba mu gifu kuko iyo tugiye muri za ibyo twita pH uburyo ibintu babiclassifying ngo biri acide cyangwa biri base ifite kabiri uko bimanuka niko biba hasi rero biragoye kubona ikintu kiri munsi ya kabiri ariko hari ibituma noneho ya acide iza ari nyinshi dufata urugero nk'abantu banywa ikawa nyinshi ishobora gutuma acide zari nyinshi mu gifu ngo ni bimwe mu byo umuntu ashobora kwirinda mu gihe afite igifu abakunda ikawa ntago murakiranuka kuko barwaye b'igifu ntago ari nziza yirita igifu igatuma haza igifu gisekreta acide nyinshi abantu banywa fanta nyinshi kandi bakazinywa mu gifu kirimo ubusa iriya gaze iba muri fanta uzayica gusurebe yatomboka iriya gaze rero nayo ishobora gutera cya gifu kigize abantu bo mu birorero bazatumara kuko iyo tugiye mbere yuko baduha ibiryo bizi ko babanza kuduha fanta bakabicira akanyota uribaza ibifu byacu ukuntu babigenje kandi mushonje kandi dushonje urumva niba fanta ari ibanza miba yarangije kwangiza ariko aho cyane cyane ni ku barwaye ko atangiye kumva ko urwaye nyine ibyo bintu bigenze bukeye alcohol inzoga nayo igira kimwe n'ibyo bindi tuvuze ikindi ibintu bifite amavuta menshi abantu barwaye igifu bazikontrole cyane iyo bari ibintu bifite amavuta menshi amafiriti za mayonezi nyinshi ibintu bifite amavuta biraremera noneho digestion yabyo igogora ryabyo rigatwara igihe ritwara amasaha kuruta ibintu bidafiritije uko bya bintu bizatwara igihe kirekire biri mu gifu niko nyine azakenerwa na acide nyinshi yo kugira ngo ibicagagure niko azarushaho kumva afite kubabara cyangwa se afite kwa kumva nyine atamerewe neza ibintu by'amavuta menshi nabyo bishobora gutuma igifu kitamererwa neza ibyo ni bimwe mu by'ibanze tuvuze ku gace kamwe rero kajyanye n'isuku nkeya ishobora gutera indwara y'igifu tugeze rero kuri cya gifu giterwa na stress rya stress kwibera mu mutwe igeze mu gifu gute stress rero igendana n'ibintu byinshi buriya
mu mutwe nyine iyo bitameze neza hari hari ibintu bishobora kuva ku murongo wende iki cya stress si ndi bukijyemo cyane ariko ubushakashatsi bwerekana ko abantu baye hari abantu benshi bibasirwa n'uburwayi bw'igifu cyangwa na crise zikiyongera mu gihe umusemburo werekana ko umuntu afite stress uri hejuru cyane nk'umuntu yaba ari mu gihe cya stress akababara mu gifu ariko igihe cyazashira akaba muzima igifu kigakora neza kigasubira kuri ritme yakisanzwe bivuze ngo aho ngaho ubona ko igifu cyawe gifite aho ahantu gihurira na stress ni byiza kusanga umuganga ufasha abantu bigendanye n'ubuzima bwo mu mutwe nazo ni indwara nk'izindi hari abakobwa benshi bagiye bataka ibifu ko barwaye igifu ari abakobwa ariko yamara kugira mu rugo amazi kuba mariye nyine igifu kigakira wamubaza arabo ngiye nagiye mbaza wanyoye umuti nta muti nanyoye wagiye kwa muganga sinagiye kwa muganga cya gifuze ticyarakize icyo gifu niba cyari gihari koko nacyo ubwo cyaterwaga na stress akenshi akenshi gishobora kuba cyaraterwaga na stress urabizi ariko ko hari abakobwa ba nibyo ariko binabaho koko ubikurikiranye neza ushobora gusanga uwo muntu first yarabayeho mu buzima bubi ari umukobwa afite ibintu ibibazo by'ubuzima byinshi yagera mu rugo bigashira cyangwa se akaba wenda yabaga ku ishuri arya nabi nabyo bikaba byagira uruhare njyabo nzi ni ababagi iwabo iwabo wenda twariga kujya muri kuri nuza ariko bibaho cyane igifu kigendana na stress ubwo nari ngitekereje ko nacyo gishobora kuba cyajya muri iyo kategori y'igifu giterwa na stress wenda kubera stress y'imibereho wabimenye ako kari agace ka kabiri kijyanye na stress wenda byo ntituri bitindeho abantu barabizi niba ubwo niba stress ikuzanira igifu no gukira ku igifu ubwo ni ukureka stress byo birumvikana wenda nsubiye inyuma ho gatoya kuri cya kindi kiterwa na ya bakteri yego umuti wa mbere ni ukwivuza kwa muganga bakaguha antibiotike zijya kwica ya bakteri yageze mu gifu yayindi yageze mu gifu ishobora gupfa burundu irapfa okay irapfa igashira wasubira kwa muganga bagapima bakaguha yararangiye iri negative na yirimo icyo gihe rero ya ntuza yaguteraga igifu iba yavuyemo bigasigara nawe uguma kuguma kwirinda ahantu ushobora guhurira na ya bakteri yego icyo gihe umuntu utazi ko afite iyo bakteri akivuza igifu twari twabivuze atanyweye antibiotike biragoye cyane ko ishiramo ishobora kuba idafite sinye ariko irimo kunywa imiti nibyo biyikuramo ukaba mutaraga abo ngabo wenda hari abandi bagira za indigestion ego rero ibintu by'igifu birangira byenda kumera kimwe akarya kumva yagugaye kumva n'ibiva mu nda kumva harimo amagaze kumva kugira ngo bizashiremo bitwara igihe kirekire nk'iya indigestion iterwa na acide nkeya bo bizatandukana n'ufite acide nyinshi hari ko ari byinjira twaje kwa muganga turahava tubimenye turavuga aho buke buke kugira ngo umuntu wenda yirebe aho ashobora kuba ari noneho anivuze yirinda amenye n'ibyo ashobora kwirinda first aid ashobora kwikorera nk'abagira acide nkeya mu gifu niba abandi uzumva iyo amaze kurya akanywa wenda nk'agacyayi karimo tangawizi nyinshi ngo numva nkize ngo numva merewe neza cyangwa ngo iyo nkweye fanta numva noneho meze neza cyangwa nkweye akadimu cyangwa ndiye inanasi w'inzoga ntabwo ndamwumva kubera ko nayo arabwira ati ntaragasomaho rwose igifumba numva kimeze nabi abo ngabo akenshi ni babandi baba bafite acide nkeya mu gifu yanywe kantu gasa nk'agakomeye kagasa nk'akihutisha cyangwa se agatumye igifu noneho gisekreta inda acide
bikicagagura bikava mu nzira abo nabo ariko bya bintu by'amavuta menshi bagomba kubigabanya amata amata zafata ahantu henshi ufite indigestion cyangwa se kumva bidashira mu gifu amata ntuza yayiragorana igogora ryayo riragorana reya kandi hari likide ari ibintu byoroshye wari wa wakavuza ikijumba cyangwa umwumbati none wari wayagarura wayanyweye inguru yo kunawe yabaye arabanza akavura yamara kuvura akabona agakomera akabona kuba digeste kuri ba bantu bagira amaside nkeya rero nabo bizabagora ariko amata yo azafata no kuba afite acide nyinshi bya bindi bavuga ngo okay reka tubanze turangiza ko yego yego ariko kubagira izo za indigestion kumva agugaye niki ni byiza ko amata ibintu by'amavuta menshi kurya ari no kunywa na makosa bizatuma none kakamira ibiyiko bitatu ukaba unyoyeho tamira ibiyiko biruka bunyoye acide karika ari munako urakadiriwe none kugira ngo bizave mu gifu ni hatari ikindi yarya ibiryo byinshi none akarushaho kugubwa nabi bisaba ngo umuntu arye quantité ntoya nyine abo naba abafite digestion igenda bukeya itihuta rimwe na rimwe barya nk'ibishyimbo bishobora kubatera ibibazo ibishyimbo bifite kariya gahu k'inyuma ikindi kuba barya vuba vuba abo basabwa kurya bitonze bikeya birimo amavuta makeya reka kurya witonze kurya ni akazi kaba kagomba gukorwa kakava mu nzira nk'uko n'akandi kazi kaba mu nzira iyo uzanye kwitonda aba ari gupfa ibintu byinshi yitonze akabicakanga bikanoga bikanoga ku buryo bigera mu gifu kabisa nawe avuga ati akanjye ni agakozi ariko kwa kundi arya umuntu vuba vuba kurya bahagaze bagenda bihuta ku bantu bafite ubwo bwoko bw'igifu gusa ni byiza ko twese twagerageza kurya buke buke ku bantu bafite acide nyinshi cyangwa nkeya mu gifu umuntu nyiri igifu nyiri ukurwara igifu ashobora kubyimenyera atagiye kwa muganga ku buryo ashobora kwiyumva akavuga ati ko biri kose numva ashobora kuba mfite acide nkeya cyangwa se mfite acide nyinshi mu gifu iyo ashobora kubimenya ufite nkeya ntabwo azagira ibirungurira kandi azumva ibiryo yariye byanze kuva mu gifu uwo ni ufite nkeya hari n'ukuntu asa nk'ugiza kumva ibiryo bishaka kugaruka yego hari uvuga ngo ngenduza iyo bigarutse bigaruka nyine bitanasharira kumva agaceri karagarutse abo ni ibimenyetso by'uko ufite acide nkeya mu gifu ariko abafite nyinshi bo bya bindi bigaruka bisharira buri mwanya birungurira bidashira kumva birakotsa cyangwa se ushobora no kuba ubabara mu gifu gusa bitagaruka bishobora abaside nkeya kenshi bumva batamerewe neza bya bindi bavuga ngo numva nagugaye ntibyashizemo ntijya mu gitondo nkageza nijoro uko nabiriye ariko bikirimo noneho akabaho na ba bandi noneho bafite acide nyinshi bo bazagira bya birungurira ushobora kubabara mu gifu noneho iyo ariyo bya bintu twavuze bisa nk'ibikangura igifu kugira ngo gisekrete acide nyinshi barushaho kubabara aho tuvugemo na ya mata rero ya mata yego ya mata abanyarwanda benshi bazi ngo iyo uvuze ngo numva ari kubabara igifu ahita kuvuga ngo nywa amata kirakira iyo unyweye amata iyo unyweye amata wumva koko gikize abanyarwanda nyine akenshi niwo muti wa mbere duhita tuvuga ariko ubushakashatsi kera niko bwavugaga kubera ko iyo amata ageze muri acide yo mu gifu bihita biba netire umuntu agahita yumva ameze neza agahita yumva asubiye ukumva ubaye umuntu ariko ubungubu ntabwo ariko bivuga bagumye kureba basanga
ahubwo iyo amata amaze kugeramo ya ntuzi imaze kuza wumva bimeze sawa iyo atangiye nayo kuba digere ata igogora ryayo riragorana abantu barwaye igifu bazabikontrole nyuma y'igihe umaze kunywa amata wari wumvishe wakize ujya kumva kongera kumva biragarutse kongera kumva bya birungurira kongera kumva ya discomfort iragarutse nuko noneho amata ubwayo efe yari yateye yari yarangiye noneho atangiye nayo kugogorwa igogorwa ryayo rero naryo riragoye yego niho uzongera kubona umuntu n'ubundi yagize ya side yongeye kugaruka akunya gashira mandi gutyo gutyo rero no rero aho kugira ngo ukoreshe amata hari abindi bintu ushobora ahubwo gukoresha ushobora gukoresha umutobe wa karoti haryo baho ufata karoti ukayisya ukuramo amazi yayo ukayanywa ushyiramo agasukari akaroti iraryoha seka tarimo agasukari rwakwitwa umutobe gute umutobe nuko ubwo twakanze tugasigarana amazi yayo cyangwa umutobe w'ikirayi kibisi w'ikirayi ndakurahiye ndi kuguha umuti ubwo ndikwibaza ukuntu witwa umutobe w'ubwo umutobe nyine ni ikintu cyose twagize tugakuramo amazi bikatsi tukabijugunya tugasigarana amazi ibi byose ubinywa nta kunyu nta gasukari nta kantu na kamwe wakaruta ushobora kunywa nk'ikirahure cyangwa igice cy'ikirahure uw'ikirayi uho ni bikeya uretse kuwikorera hari aho bawucuruza oya nta umutobe w'ibirayi n'umutobe we naho bawucuruza naho nzi ariko hari abantu nabonye bagira wakaruta ariko wonye isukari nyinshi nyine bafungura nk'uko dufungura izindi ji muri Mediplus nta urimo oya nta yego umutobe wa karoti uwo ariko ntago wafasha cyane umwiza nuwo wikoreye umwimerere umutobe wa karoti umutobe w'ikirayi ndetse n'umutobe w'amashu yego ibyo bintu bitatu bishobora kugufasha mu gihe wumva ubabara mu gifu ufitemo maside ufitemo kwa kuno umuntu akubwira ngo yumve muri ruhinda mu gifu ibyo byo bishobora kubikaruma kandi ibyo digestion yabyo iroroshye amashu nayo ni ukuyashyira muri blender ukagira ubundi ugashyiramo utuzi dukeya twiza ubundi ukayungurura ukanywa udafite ibyo ushobora gufata karoti ukayihekeye kabisa uwo ni umuti nimero ya mbere turi gufasha umuntu ahubwira ngo wenda ajye kwa muganga aramutse abonye iyo mitobe ubwo bwoko bw'iyo mitobe bushobora kumufasha ko aside nyinshi yari iri mu gifu ishobora kugabanuka akongera akaba muzima hanyuma uwo aside ari nkeya none ashaka kuyizamura we yarya ikiyango iki twari twabonye ko ashobora gukoresha nka indimu tangawize agacyayi karimo nka tangawize ikindi harimo nka spices ama insenda urusenda ego hakazamo na tungurusumu ibintu nyine bisa nk'ibi bifitemo akantu gakarishye bizamufasha ko ya digestion ye isa nk'iyoroha kandi ariko nabwo wakagira bya bindi yirinda n'ubundi amavuta menshi bya bindi bizamufasha ko noneho bya bindi yariye biva mu gifu akirinda kunywa amazi ari kurya akirinda guhita aryama amaze kurya yego aho ngaho ubwo tuvuze ku bashobora gutuma aside yo mu gifu yari nkeya izamuka nabi imanuka iyo ariye ibyo cyangwa anyoye ibyo harimo n'iyo mitobe aside kwaba ushaka kuzamura yari iri nkeya cyangwa kumanura yari iri nyinshi bihita bijya kuri normal iteka ryose cyangwa buri uko ariye nyine yifashishiriza aside zivuye ahandi ntabwo ari umuti uri perimana ku buryo ya aside ihita iba normal noneho ntabwo ari umuti uri perimana niyo mpamvu twavuze ngo ibi ni ntuziri basic ibindi biba byiza kujya kwa muganga bakareba byaba na ngombwa bagafotora bagafata ibizami bakareba ngo ngende nshyiramo imirire nyine yego irinde niba ufite urugira aside nyinshi irinde amavuta menshi irinde bya bintu biprovoka aside amafanta ikawa
ibintu bikonje cyane byushye cyane insenda hot spices insenda nyine bya bintu bishobora alcohol twayibonyemo nayo byirinde noneho rya rero ibiryo bisanzwe iyo wari ibiryo bisanzwe ukubahiriza amasaha yo kurya ukarya ibiryo bihiye bimeze neza bizagufasha ko noneho utari bugira acide nyinshi kuko ntago bahora bari bafite yanoza nyinshi akenshi igifu nuko tugiprovoka turagiprovoka noneho bikazaguma biri hejuru uko biguma biri hejuru byirupitinga biba hejuru niko noneho n'ingaruka zizagenda ziba nyinshi usanga umuntu yagira acide gusa ariko noneho agizemo n'amayirisere agizemo ibya bisebe kandi icyo gihe yashoboraga kubyirinda kububonye ko hari ikibazo kirimo ugatangira kurya neza ukirinda bya bintu acide yawe ikagiye iba iri ku murongo bigatuma utazigera ugira ibyo bibazo bindi bishobora kuririraho hari abantu bavuga ko iyo bariye umuceri ubarya mu gifu ni iki kiba kibaye ubundi umuceri rero umuceri hari uzagenda nawe ndango n'imyumbati n'ibijumba n'ibiki ibitera imbaraga ubundi akenshi iyo bitetse neza bihiye bitongeyemo ibintu byinshi ubundi nta kibazo byagakwiriye gutera mu gifu ariko ibifu nanone biratandukana hari uzakubwita ngewe iyo nari igifu igitoki nibwo biba bibi undi akakubwita ngewe igitoki nicyo cyonyine nijya gituma igi mu gifu bitaba kuko impamvu y'ibi nari kuvuga n'urusenda kuko hari abantu bavuga ko urusenda rubarya mu gifu mu buryo bwose buzuye bushoboka kandi bubi cyane ariko ubwo mpise ntekereza ko ubwo nuko acide ibisanzwe ari nyinshi mu gifu noneho yakongera mu rusenda bikamurya urusenda niyo mpamvu narwihoreye cyangwa afite n'igisebe ariko hari abantu bavuga ati iyo ndi y'umuceri undya mu gifu ni ibisanzwe nariyakira imyaka ibaye myinshi iyo ndi y'impungure zindya mu gifu nariyakiriye bimeze bityo ibyo biryo nk'ibyo ngibyo nda n'ibindi uri butwibutse haba habaye iki mu gifu bituma bimurya akenshi bishobora guterwa fast n'uburyo icyo kintu gitetswe umuceri ashobora kurya hari abantu bakunda umuceri umeze nk'udahiye wibara niko bawita ariko yaryuhiye neza akawucakanga bien ukanoga ukabona mu by'ukuri akaba atari umuceri umutera ikibazo ahubwo mu gifu cye ahita burya kwa kundi bya kinyarwanda akawurya vuba vuba akabugiye mu gifu umeze nk'ugize bigatuma digestion yawe igorana yawurya uhiye neza ntabe yagira ikibazo cyangwa se akarya umuceri akawuryana n'amafiriti y'amavuta n'ubundi y'amavuta menshi akibwira ngo ni umuceri wamuteye ikibazo ariko ni ibintu yawurishije nawo rero ugenda wireba hari n'igihe tuhagira inama ngo ufate agakarine wandike nariye ibi ngibi aya masaha uze kukwandika nyuma y'amasaha abiri urumva umeze ute neza nabi gakeya nabi cyane ukagenda wiyevariwe ukareba ese iyo nariye umuceri n'imboga umuceri uhiye neza imboga zisanzwe merane aho hantu ugenda we wisuzuma ubwawe nibwo ugenda ukuramo iki ngiki mbona ko kinera ikibazo kinini iyo tugeze ku gifu nyuma ya byose turavuga ngo kwiyumva nibyo bya mbere ukiyumva ariko hari umuntu utazapfa kumenya ikintu kimuteye kuko arya mu kavu arya umuceri agashyiraho n'iteke agashyiraho n'ibishyimbo n'inyama n'ibindi nk'ibyo tukiri ku nyama inyama zitukura ziri muri bimwe mu bishobora kunaniza igifu ku bantu bafite uburwayi bw'igifu kubera iki digestion yayo iratinda ngo zizagogorwe biratinda kurusha inyama z'umweru z'amafi inkoko ibyego ziratinda zibamo amavuta menshi y'umwimerere karemano yazo ego ibyo byose bigatuma igifu kinanirwa hari n'abazirya noneho bazifiritije bazibanje mu mavuta yandi wongereyemo andi mavuta beza bikarushaho kuba bibi aho hazazamo n'amafi n'inkoko nabyo nubifiritiza ufite ibyo bibazo
nubundi still bizaba kimwe byibura birye byokeje cyangwa bitogosheje ariko inyama zitukura abantu bayikunda kugira ibibazo by'igifu nubwo twabikubira muri rusange uzasanga nubundi ibintu tubuza bigenda bigaruka biba bimwe ibyiza bazirinda bagakoresha iz'umweru kandi nabwo muri quantité zoroheje hari abantu ngo bagira umujinya akarwara igifu igifu kikamurya iyo biba bigenze bite niki kiba kibaye mu mubiri gituma umuntu arakara yagira umujinya igifu kikamurya ubwo abo ngabo se nitwabashyira hamwe n'aba bakobwa urabaza ariko bajya akarakara cyangwa yagira umujinya hagira ikintu kimurakaza igifu kigahita kimurya akenshi twabashyira muri babandi bagira stress igifu kikabarya ubundi iyo stress yari yarijya amaraso yagombaga kujya gukora digestion ubundi iyo tukimara kurya amaraso menshi ajya ku gifu yego imiyoboro nyine ijyana amaraso menshi ku gifu kugira ngo gikoreshe za mbaraga kidijera umva umuntu ufite stress rero iyo ntuzi iyo phenomene ntikunda kugenda neza yego ni kimwe n'abantu barya ibintu bishyushye cyane ibikonje cyane umubiri ukabanza ukajya kwa justinga bwa bushyuhe kugira ngo ubushyire kuri ntuziri normal nabyo si byiza ku bantu barwaye igifu irinda ibintu bishyushye cyane cyangwa bikonje cyane nk'ama ice cream amafanta inzoga iyo bikonje cyane none birushaho kuba bibi cyangwa bishyushye cyane nabyo bikaba bibi ikindi gice rero ni cy'abagira noneho kubyimbirwa kw'igifu kubaho kubaho kubyimbirwa inflammation byo twita gastritis nabyo bishobora guterwa no kugira imirire itari ku murongo cyangwa se na bya bindi twagiye tubona biri annex yego abo nabo bagomba kwirinda za alcohol inzoga ikawa bishobora ndetse no guterwa n'abantu banywa imiti myinshi nka za aspirin bashobora nabo kugira uko kubyimbirwa kw'igifu uko kubyimbirwa ni umuntu ashobora kubyimenyaho cyangwa ni muganga ubyemeza oya ni muganga okay muganga niwe hari ibyo bita endoscopy bacishamo bakareba mu gifu bakareba se bimeze bite bakabona kiratukura nyine kirabyimbye biragaragara abo nabo rero ibyo bagomba kubyirinda bakubahiriza amasaha yo kurya ikindi hari nk'ibiryo bashobora kwibandaho yego harimo nko kurya ipapayi ibiryo byoroshye ipapayi porici za gombo gombura yizi naho nayumva ni ubwoko bw'imboga bashobora gutekana n'izindi mboga cyangwa se abenshi bamenyereye kunywa amazi ya gombo yego afite ukuntu aba anyerera cyangwa areduka yoroshye yoroshye afasha mu gutuma za ntuza zo mo imbere zisa nk'izorohewe ikindi bakarya imboga ubundi imboga zizagaruka kuri mu hafi ya hose ibindi bashobora kurya ni ibirayi ibirayi buriya biri friendly cyane ku barwayi b'igifu cyane kuko biroroshye kubigogora igogora ryayo riroroshye ndetse rifite n'uburyo bigabanya acide kuri babandi bafite acide nyinshi mu gifu yego ndetse n'abangabo bafite igifu cyabyimbiwe cyane cyane iyo babitetse mu buryo bwa pire bisa nk'ibinombanombye biroroha urumva ni ya wa mumaro guhekenya byari bumare deja byarangije gukora hakabaho n'igihaza nacyo ni cyiza buriya ku bantu barwaye igifu nacyo kirafasha cyane na pome okay pome nazo ziri mu mbuto ushobora kurya nta kibazo pome ipapayi watermelon izo ziri mu mbuto nazo ziri nziza ku barwayi bafite ubwo bwoko bw'igifu n'ubundi byo bazirinda rero biguma bisa nk'aho ari kimwe ibintu by'amavuta menshi amakawa alcohol inyama zitukura za spices nyinshi bya birungo byinshi n'itsenda ibyo n'ubundi still
bose bazabyirinda. Abanyuma rero mu bo twumva twagerageza kuvugaho ni abafite noneho cya gifu cyifungura mu buryo bworoshye. Mu by'ukuri aside yari irimo ntacyo yari itwaye, ntiyari nyinshi, ntiyari na nkeya, ariko kwifungura mu buryo bworoshye. Kwifungura mu buryo bworoshye. Nibyo bituma inazamuka bitari ngombwa. Eh, ubundi kiba kigomba kuba gifunze. Ubyita ngo bafite hernie. Noneho bikifungura mu buryo bworoshye. Hari nabo rwose tuba twarabaye dutya ku buryo bita byoroha ko bizamuka. Hadafungika mbese. Bishobora kuvurwa kwa muganga, hari igihe babakorera operasiyo bakongera bakabafunga. Bigashira. Iyo bahafunze ubwo ibiryo kumanukamo byo ntibiba ikibazo. Oya, babifunga nk'uko n'ubundi n'usanzwe bafunga, ariko ibiryo byazakifunguramo mu buryo butakabije. Yego. Abo nabo bazirinda ibintu bishobora gutuma asidi iba nyinshi, twagiye tuvuga, barye bya biryo byoroshye. Ikindi kandi birinde kuryama igifu cy'icyuzuye. Bakimara kurya. Hagati ahubwo ni ikihe gihe runaka kiri konseye giteganijwe? Byibura hagati y'amasaha 2-3. Urya nka saa 12, uryame saa 3. Wariye saa moya, ubwo ni ukuritegereza saa yine. Ufite icyo kibazo. Babandi bava mu kazi bwije se nka saa 3. Ubwo yakwicara hehe ku rubaraza, yicara areba televiziyo kugira ngo ategereze ayo masaha? Ariko n'ubundi si byiza kurara igifu cyuzuye. Kurara uriye uhaze, ubundi niwo mwanya umuntu yarabonye wo kuruhuka. Uzarebe iyo urara uriye uhaze, ubyuka wumva unaniwe. Yego. Unaniwe, umutwe uremereye, kuko igifu cyaraye gikora, ubwonko bukomanda, habayeho sekresiyo y'iza nzime, mwijima ukora, impyiko, ugasanga organisme yose yaraye ikora. N'ubwonko niyo mpamvu umuntu abyuka yumva ananiwe. Niyo mpamvu ni byiza kurya bikeya kare nijoro. Rero kuri abo ngabo bo barivuza, bakabashobora kubavura, ariko ikindi bakirinda ibintu bishobora gutriggeringa aside nyinshi mu gifu cyabo. Hari abantu bagira mu gifu barya ibiryo bikashiramo vuba, ku buryo ahora ashonje nyine buri mwanya, arya duke ariko buri mwanya. Hakabona undi kugira ngo bizashire mu gifu biragorana, ashobora kubirya nka mu gitondo cyangwa se bya mu gitondo saa sita rwose bikagira gihaze, akongera akageza nimugoroba aribwo bitangiye gushira, ku buryo ibiryo gushira mu gifu kwe biragorana. Biterwa n'iki? Kuki hari abo bitinda gushira mu gifu n'abandi bigashiramo vuba ku buryo ahora ashonje? Ni ubumuga, ni indwara, biterwa n'iki? Kuba bidashiramo twabonye ko bishobora kuba biterwa na ya ntuza, ya mantuza makeya cyangwa se za indigestion. Gusa bidakuyeho hari izindi ndwara nyinshi, nk'ibyo twita irritable bowel syndrome. Nayo ni uburwayi bw'igifu bushobora kugendana n'uko kudashiramo kw'ibiryo, cyangwa bikagendana no kugira amadiyare, amakositipasiyo, bihora bisimburana. Uburwayi buba ari bwinshi. Abo rero bidashiramo, ni byiza ko umuntu yivuza akamenya ngo ni iyihe mpamvu. Abo bishiramo rero vuba ubwo ribo bikora neza, bashobora wenda kuba babikoresha. Kuko ya bene abo bishiramo vuba ntago arya byinshi, usanga arya uturyo dukeya nyine, ukibaza urariye ati ni ukuri ndumva amazi, ariko nyuma y'igihe gito ngo ndashonje ngiye gupfa, ati kutaririye rimwe. Akenshi ibyo wenda mbizi cyane ku bagore batwite. Sindabona umuntu umbwira ngo wenda ngo mfite ikibazo cy'uko ndya nkahita nongera numva nshonje. Hari n'abagabo na mwene data turi kumwe hano na rwose ni kumbe bikunda kuba ku bantu batabyibushye. Urumva nuko wenda bashobora kuba barya dukeya. Yego. Yarya dukeya nyuma y'igihe runaka. Ariko ni igifu gihita kidukora. Kidukuramo vuba. Iyo nuzayo nayo nzi cyane. Abo bitinda mu gifu rero ubwo ni ikibazo, agomba kujya kwa muganga? Yego. Ajya kwa muganga akagerageza n'ubu bujyanama twabahaye. Rero nari mvuze ngo abagore batwite bo ni ukubera ko nk'amara
n'inuza byose biba byarazamutse kugira ngo bihe byarigiye hejuru kugira ngo bihereze umwanya umwana uri gukura. Yego. None bigatuma igifu gisa nkaho nacyo cyegeranye. Kiba gito. Kiba gito. Akarya ariko bicyagahita yumva arahaze ariko kuko umubiri we ukeneye ntuza nyinshi bitera imbaraga byubaka nyine intungamubiri nyinshi ukora uko byakwiriye kose ugahita wongera ukumvuga urashonje kuko nyine ugomba gufata byinshi bitunga wowe n'umwana ariko kuko igifu cyawe cyabaye gitoya bigatuma uko uriye bizashiramo vuba kuko wariye bike ariko nyuma y'isaha amasaha abiri umuntu akumva arashonje. Nibwo nzi iyo ntuza bitewe ari kurumva umubiri buri programme gutyo tugomba kwinjiza byinshi kandi umwanya w'umugifu ni mutoya umubiri uziyeranje nyine ugutera inzara ubishiremo vuba vuba wongere urye ibindi. Muri ibi biribwa byose tumaze kuvuga nibyo tutabashije kuvuga umuntu utararwara igifu akaba aragiye no kwa muganga bakamubwira ati uri muzima uri normal nta kibazo ni ibihe biribwa akwiye kwirinda cyane hari ibyo yakwirinda burundu nibyo yakwirinda buhoro kugira ngo atazajya muri wa mubare w'abantu barwaye igifu sindi buvuga ngo ibyo yirinda burundu ahubwo wenda inama rusange ku muntu ushaka kutuma igifu cye kiguma ari kizima yego rimwe riri gihe rira amasaha adahindagurika cyane niburya saa sita ibya saa sita bifata hagati ya saa saba saa munani ibyo biba saa saba saa munani uyu munsi nibe saa tanu ngo ejo bibe saa kumi ni ukugerageza kurira igihe yaba urwaye igifu waba utakirwaye kabiri irinde kuvangitiranya ibintu byinshi ubwoko bw'ibiryo bwinshi ubwoko bw'ibiryo ni ukuvuga tufata urugero niba ugiye kuri buffet y'ubwoko bw'ibintu 20 ngo byose ushake kubirya byose ushyireho bizagora digestion yawe kurobanura gerageza uhite mu bwoko bw'ibiribwa bukeya igihe tuba twarakomeretse rea ku buryo ahantu hose tuba twumva nta kizere cyo kuzongera kubibona ukumva wakoraho hari abantu mvugiye nzi neza ko batekereza ndi kubagira inama nka muganga yego ikindi gerageza kwirinda bya bintu bishobora kwirita igifu ikoreshwa ryabyo ribe ritoya yego birinde bya binyobwa bishobora gutera igifu mu gihe ushonje ahubwo ugerageze nyine urye urira amasaha uhekenye neza ibyurya binoki neza unywa amazi mbere y'igihe wireka kunywa amazi none abantu batanywa amazi ikintu uzababwirwa nacyo abakirya kabiri gatatu inyota igahita imwica cyane akabasomye kuko ntiyigeze anywa amazi umunsi wose noneho umubiri rero ugahita umusaba amazi mu gihe atangiye kurya nywa amazi hagati mu munsi noneho niba uri n'ushaka gusoma usoma y'inama imwe wi apana kwa kundi uko umuntu ariye asomaho ugasanga ibiryo n'amazi uhaye akazi kenshi igifu rero mu byo twavuze byose muri ubu bwoko bw'igifu bukeya tubashije kwibuka haba stress haba biriya biterwa na bakteriya turutse ku isuku nke n'ibindi abantu basigarana iki mu mirongo nk'ibiri cyangwa itatu hanyuma dusoze wenda icyo abantu basigarana igifu ni ukukibungabunga iyo utakitayeho nyine bizagenda bizana ingaruka mu gihe ubonye ko hari uburwayi butoya ufite wibufata nk'ibintu bisanzwe ahubwo ihutire kwivuza bitaraba bibi ikindi abatarakirwara bagerageze kurira amasaha biriya byose twagiye tuvuga birinda ibintu bishobora kubatera guprovoka ku igifu cyabo cyamererwa nabi tugira isuku tukaraba intoki kenshi mbere yo kurya na mbere yo kugira ikindi kintu dufata kugira ngo twirinde na za ndwara uretse n'iz'igifu n'izindi ziterwa n'umwanda numva wenda ubwo ari bwo butumwa rusange
Ubutaha tuzavuga ku basenga cyane masengesho y'imitsi byinshi bigatera igifu bigatera n'igifu. Urumva ko ahise bararikira agace tuzakora ku butaha. Niba mubishaka muri comment ko aza ejo n'ejo bundi muraza kubyandika mutubwire. Rero turagushimiye cyane, warakoze cyane kugira ubumenyi ariko ntubwihererane ukabusangiza abandi, kandi Imana igumisha. Medi Plus mufite iki gishyashya ubu ngubu? Iduka ryaragutse, ibintu bimeze neza, Imana iri gukora imirimo. Turi kubahereza ibyo bibafasha ku gifu. Biraboneka. Bira biribwa byose bimwe na ibyo umuntu atabasha kwigurira mu isoko. Ikindi tukabafasha nyine bitewe n'ikibazo wabonye ufite. Noneho tukajya en detail. Uburyo ute basha kubona iki saa sita nijoro, tukajya noneho dukurikije wowe. Turabararikira kuza. Yego, mukorera he? Bafasha by'umwihariko. Dukorera Kimironko, hafi na Simba. Simba ya Kimironko. Simba ya Kimironko, ku gahanda kagana kuri polisi. Bitukata gutya ugahita ubona icyapa cyanditseho ngo Nutri Med Plus Nutrition Cabinet. Dutanga ubujyanama ku mirire. Imibyibuho yari imereye nabi byageze bijya ku murongo. Ibyo biribwa bitandukanye bikenewe ku barwayi b'igifu no kugira ngo ukirinde, ubwo bujyanama bwose burahaba. Hanyuma ku bantu bari hanze bigenda bite batari mu Rwanda, ko nabo bakurikira ibiganiro byacu? Abantu bari hanze nabo turabafasha. Si yabaye umudugudu no guhurira kuri video call mukaganira, akakubwira ibyo abasha kubona iwe cyangwa se mu gihugu atuyemo. Nubwo rimwe na rimwe hari aba amasaha nyine bigongana bikagera gute, ariko hari igihe tupanga rwose tukagufasha, ukajya wipima ukatwereka ati dore bimeze bitya. Hari nk'umupasiteri ubanza yaravuye no kuri Sinayi, ngiye gutanga ubuhamya. Nta kibazo, ubuhamya nibwo bwerekana ko abantu bari yaranyandikiye nyine. Twarakoranye, yararwaye diyabete kandi ari mutoya. Tureba uburyo ashobora kujya arya n'iki. Ejo bundi arambwira ati bambwiye ngo nta diyabete ikirimo. Ati isukari yawe imeze neza, ibipimo byawe bimeze neza, imiti barayigabanya, baramubwira ati komeza, ariko bimeze neza, byagenze bite? Regime yaho yari yaramunaniye kubera ko bamuhaga ibiryo nyine atazi. Ariko atangiye kurya bino bya Kinyafurika azi, biramufasha. Yumva regime irakunda. Gusa diyabete narambwiye nti ntabwo ikira, ahubwo ni uko wariye neza, ibipimo bijya ku murongo. Komereza ukomereje aho, uguma umeze nk'umuntu uri normal, n'imiti ukaba wayivaho, ariko bigendanya na disipline nyine y'imirire. Ku bantu bari hanze, urumva birumvikana bakeneye nimero ya telefone bakoreshaho, iyo WhatsApp ya video call, kugira ngo umuntu ukeneye ubwo bujyanama ushobora gusanga muri biriya bihugu biba binahenze, ariko nyamara yakoresha umuntu nka Leah w'inshuti ye uvuga n'ikinyarwanda mu buryo bworoshye, ugasanga arabyumva cyane. Nimero rero kuyibasa aricyo bitwaye, nta kibazo. Ubwo abari hanze tuzashyiraho akamenyetso ko guteranya 257 88 94 04 74 iri kuri WhatsApp. Okay. 94 04 74 iroroshye cyane. Waba uri mu Rwanda burahera kuri 078 nyine ko bisanzwe, hanyuma n'uba uri hanze n'ugushyira akamenyetso ko guteranya 50 utangiye 078 ukomeze. Hanyuma Leah turagushimiye cyane, warakoze kugira ubumenyi ariko ntubwihererane ukabusangiza abantu. Twebwe nk'abizera Imana twemera ko abari umurimo w'Imana nawo uba uri gukora kandi mu bundi buryo. Twatangiye dusenga, reka twongere dushime Imana ko yabanye natwe, kandi tunasenga kugira ngo umuntu wese, uyu muntu uri kumva iki kiganiro, bizagira icyo bimufasha mu buryo bwe bw'umubiri, bityo umwuka ube mu mubiri muzima. Ikaze mu gusenga. Turagushimye Imana nziza, mu izina rya Yesu Kristo tugushimiye ko tujya gutangira twagusabye ngo ubane natwe. Turagushimiye ko wabanye natwe Mwami. Birashoboka ko tutasubiza twebwe ibyifuzo by'abantu batwumvishije, tutakiza uburwayi bwo
abantu bafite butandukanye harimo amakanseri y'ibifu n'ibindi turakwinginze kugira ngo ikiganza cyawe gikiza mwami Yesu kibabeho ndetse mwami n'ibindi byose ubona twebwe tutashobora nk'abana b'abantu ni wowe kubishobora data mwiza byose tubisabye twize kubyumvishije mu izina rya Yesu Kristo amen.